waramaze kuremba cyane kuva ko tubona ko umuti muyanywa agakira vuba yakaboneka kwa muganga utayibona ukabajya no kwiga kuri mituweli muri farumasi zigenga aho niyo aho bababwiye yuko nitwebwe bambere babivuze muri 2017 ko nitugera muri leta tuzagaburira abana bato biga mu mashuri ya primeri ndetse na sekonderi babona ibyo kurya bishyushye bishyushye kandi hariho n'akaboga murabyibuka twarabivuze baraduseka ngo ntibishoboka nta amafaranga yava ariko ndashimira leta y'u Rwanda ko yabyumvise turi mu nteko ishinga amategeko biza kuba itegeko mashuri yose ya leta ndetse n'ayigenga aho aho Green Party oye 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 Green Party oye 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 turavuga ngo nta kuntu umwarimu yakwigisha umwana wawe nawe atishimye nawe uwe atashobora kwiga tubakora tuzongereza umushahara wa mwarimu twarabikoze umushahara wa mwarimu abanza bawongereza igihumbi ku ijana tuvuga tuyoya turashaka ijana ku ijana bijyaho leta yawushyize ahantu niba uvuga ko bishimishije abarimu bose mu gihugu bose barishimye kubera ubuvugizi bwa Green Party yabakoreye aho Green Party oye ubu gahunda dufite ku bana bacu ni uko nubwo ifunguro ryabonetse turarishima ariko turashaka ko abana babona ifunguro yuzuye indyo yuzuye niba ari ku wa mbere tubahe umuceri n'inyama niba ari ku wa kabiri tubahe kawunga n'ibishyimbo niba ari ku wa gatatu tugende tubihindura kuko ibiryo turabifite umuceri turabifite akawunga turagafite ibijumba turabifite imyumba turabifite byose buri munsi abana barya indyo yuzuye kandi birashoboka cyane kubera ko ubu ihahiro y'amashuri zari bikorerwa ku karere ba meya nibo bazaba bishinzwe biroshye ko meya yahahira iby'icyumweru byose amashuri yose mu karere k'iwe kuko niko gahunda imeze aho aho ubwo tuzongera amafaranga muri ingengo y'imari yo kugaburira abana bacu ku mashuri bajye neza kugira ngo turwanye ibibazo byo guhindira byose biba bikiri hari abana bakure neza bafite ubwenge bakomere mu mubiri bakore na siporo tubashyireho n'ibibuga byo gukina ku mashuri twifuza ko niba buri gihugu cy'ishuri tuba kugira ikibuga cyo gukiniramo ndetse no mu mudugudu akaba ari ikibuga cy'umupira abantu bagomba gukiniramo kugira ngo n'urubyiruko rwacu rubone ukuntu rukora siporo n'abandi bayifuza ndetse mu bya siporo ho dufite gahunda nziza yuko ku rwego rw'akagari nibura tugomba kuhashyira ikigo cyubatse abantu bashobora kuza kureberamo za filime gukoreramo imikino y'imyidagaduro n'ibindi byose bigenda bizamuka ku buryo ku rwego rw'akarere hazajya habaho ishuri ryigisha iby'imikino n'imyidagaduro bihari ku rwego rw'akarere aho niho heza aho niho heza gahunda tubafitiye ni nyinshi nziza ubu turabivuga twembi kubera ko byinshi twavugaga abantu bavuga ko bidashoboka kandi byarashobotse n'ibindi tuvuga tuzi ko nabyo bizashoboka nimutugirira icyizere nzi yuko inaha hari ibibazo byinshi by'ingurane hari ahantu habakishije ibikorwa bya leta ari amashanyarazi ari amazi ari n'imihanda ariko ntubona ingurane ikwiye ku gihe byose barabimbuye ndabizi icyo dushyize imbere ni uko itegeko ryanye rya expropriation ryo kuriha ingurane ikwiye ku muturage wangirije imitungo yiwe hakemuye ibikorwa bya leta cyangwa se ku nyungu rusange iryo tegeko ryavugururwa ndetse rigakurikizwa kuri muturage wangirije umurima we cyangwa ibikorwa bye ahabwa ingurane ikwiye ariko akayihabwa ku gihe kandi amafaranga ahawe akaba ajyanye n'ubundi n'ibiciro biri ku isoko aho aho Green Party oye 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 kuko bayo bakubariye mu mafaranga bikamara imyaka ine utayabona niyo bagiye baguhaye usanga ntacyo yakumarira kuva ko bigomba gukorwa mu gihe cyabyo nk'uko itegeko ribiteganya bigakorwa ku gihe bigakorwa vuba kandi bikajyana n'ibiciro byo ku isoko nimutugira icyizere nabyo bizakemuka kuko mwese mwabimbwiye ndabizi si uko n'abandi baturage batuye muri iyo mirenge hafi ya Muhazi za Rwamiko za Bukure za Rutarengera ngo hose aho bafite ibibazo by'uko babuje kugira ibikorwa bakora mu butaka bwabo mu mirima yabo kubera ko babuye ko hari ibikorwa by'ubukerarugendo bizakorwa hariya ariko imyaka ikaba ibaze kuba imyaka ine nta gikorwa gihari yewe n'abashaka kubaka bose ntibabemerera tumva ko ibi bintu nayo bigomba kuvugururwa bigakorwa neza niba gahunda ihari izajya ikorerwa ku gihe aho kugira ngo umuturage akubane imyaka ine
waramuje kugira kinakora nta ngurano muhaye nta nibwo ashobora kubaka wese ntunahamukuye ugasanga abaye mucyaha hagati ntabwo afite hajya ntanafite naho aguma si ibi biraba tuzaza bivugurura kugira ngo ayo mategeko yubahirizwe bikorwe ku gihe kandi bikorwe biri mu nyungu z'abaturage kuko nicyo dushize imbere n'imibereho myiza y'abaturage aho Green Party oye ndabizi nako muri n'aborozi n'abahinzi bambwiye yuko mufite umukamo mwinshi w'amata ariko nta kusanyizo y'amata ifatika mufite icyo kibazo bakingejejeho kandi nagira ngo mbizeza yuko biri muri gahunda yacu yuko ahantu bafite ibikorwa bakora uretse iyo kusanyizo y'amata mukeneye twebwe gahunda dufite nuko habaho n'uruganda rutunganya ibikomoka ku mata tuzi yuko hubatse uruganda ruri Nyagatare ariko harimo urugendo ni kure gahunda yacu nuko buri karere buri murenge ibikorwa bikorera muri uwo murenge hagume kubaho uruganda rutunganya ibikomoka muri uwo murenge ni ukuvuga ngo muri uwo murenge niba hano umurenge babyumva bafite ibintu bakora bijyanye n'ubuhinzi n'ubworozi izi nganda mu cyongereza tuzita agro processing industries ni ukuvuga ngo ni inganda zitunganya ibikomoka mu by'ubuhinzi n'ubworozi mukarura ikusanyizo ni ryiza ni ugukusanya amata mukayashira ariko ntabwo ari ngombwa ko muyakura mwohereze Kigali n'ahandi mushobora kuyatunganya mukagashyira mu mapaki meza akajya Kigali mwayamaze kubonamo n'akazi byatanze n'akazi akajya Kigali nibura namwe mufiteho icyo mubona atari ukuvuga ngo mugiye gushyira gusa mu bya kandi mwohereza mu bijerekani yego nabyo ni byiza ariko ni byiza ko mubikorera hano namwe niba ari uruganda mukaba mufite hano rubitunganya mushobora no kuyoza niba uganda kuko nawe ni hafi no muri Congo byamwongereye agaciro ibyo tuva yuko byatanga akazi ku rubyiruko rwacu ukeneye akazi kuko imibare igaragaza ko 25% y'abanyarwanda b'urubyiruko nta kazi bafite bari mu bushomeri bazakabona gute tutashyizeho izo ngara zadufasha kubona akazi ku bashaka gukoresha ingufu bakora n'ingufu abize cyane bashaka gukora ibya siyanse nabo babe barabikora ntabwo ari ibyumata gusa n'abandi baba bafite ibyo bahinga bindi byaba ari ibirayi byaba ari imyumbati tukashaka uruganda rwari rwatunganya nk'iyo myumbati ikaba yavamo ifu nziza mukashyira mu mapaki meza ikaba yajya Kigali imeze neza cyangwa n'akabari n'ahandi hose bikatugirira akamaro ibi ni gahunda dufite gukora buri murenge wose w'u Rwanda aho aho Green Party oye jana ku ijana nzi ko mufite n'ikibazo cy'urutoki rwinshi mu gace kamwe ka Kinaha muri Gicumbi urutoki rubafira ubusa ugasanga ibitoki biri aho byarabuze byabuze ibyo nabyo tufite gahunda nziza nk'uko nari mbivuze abafite urutoki namwe tukabashobora uruganda rutunganya ibikomoka bitoki atari gukora urwagwa gusa ushobora gukora ibindi bintu byiza yewe n'akadivayi keza n'ibindi bitandukanye ku buryo uzi ko ushobora no gukoramo n'amafiriti mu gitoki bitandukanye ku buryo byavana b'iki Kigali ushobora kugurisha igitoki cya 5,000 byagira i Kigali cya gitoki cyawe kikabashobora wakibonamo 10,000 kuko waba wacyongereye agaciro icyo twifuza ni uko twongerera agaciro umusaruro wacu ku buryo bigera ahandi biri hejuru natwe dufite amafaranga dusigaranye menshi adufasha kuva mu bushomeri ndetse duteza imbere ubukungu bwacu so ndumva iyo gahunda muri kuyumva neza ko tuyifite mu biganza byacu ariko ntabwo yakunda keretse mwebwe mwatugira icyizere kutuweza muri perezidanse kutuweza mu nteko turi benshi nibwo byakunda aho aho gahunda ni ugutora nde tugatora he ku badepite aho nanone kandi mwatubwiye ko hari ibibazo na za transit centers nayumvise yo mwavuze hano kandi kuri rukomo iyo gahunda dufite irafatika iyo ntabwo uzategereza ingengo y'imari oya ni ukuvuga ngo ari rukomo n'izindi za transit zose ziri mu gihugu ni ukuvuga ngo bafungira abantu babyita ngo ni inzererezi twasanze bitubahiriza amategeko cyangwa bitubahiriza itegeko rikuru ry'u Rwanda ryo tegeko nshinga itegeko nshinga ya repubulika y'u Rwanda mwitoreye natwe twatoye ndetse n'ejo bundi tugenda ko ikibugu cy'u Rwanda gihugu kigenera ku mategeko etat de droit cyemera yuko amategeko yacu twatoye ko ari RIB urwego rw'igihugu rushinzwe ubugenzacyaha niba rufite uburenganzira bwo gufunga umuntu
kana no rufite iminsi rugomba kumufunga na iminsi renga itanu cyangwa se irindwi ariko muri transit ntatende ko riha transit yo gufunga umuntu ntari hari cyakabiri n'abantu bari muri transit dusanga bafatwa nabi bagerayo bakaba haba indyo imwe ku munsi ngo no gufatwa nabi cyambere kumuntu aba 21 ku munsi cyakabiri bakanakubitwa bakarwanya n'indwara munagenda ari muzima akaza ko yarwaye n'indwara ugasanga ugiyeyo uko ari umunsi umwe kameza atatu ikaba umwaka ndetse n'imyaka nta na dosiye umuntu afite uzagira amahirwe ukabona bakoreje kuri polisi wawe ugize amahirwe hari n'ababayo bakaba nta dosiye bafite so twebwe kujya mupfubahirize ibiri mu mahame remezo y'itegeko ryacu nshinga n'andi mategeko tugenderaho ni uko za transit center tuhere hano ku ya Rukomo zigomba kuvaho mu kwezi kwa cyenda ariko nimutugira icyizere bizashoboka muzabikora yego nimubikora bizakunda ikindi nanone ni igifungo cy'iminsi 30 y'agateganyo icyo nacyo twagisuzumye kuko dusanga hari aho bishobora kuba byakwirwa ku bantu bafite ibyaha bikomeye nk'abisha abantu nk'abakoze iki kuvuga ati turacyakora iperereza ariko tugasanga uko bimeze mu Rwanda abantu benshi barafatwa bagafungwa iminsi 30 y'agateganyo nta bimenyetso bihari ugasanga urukiko nyuma y'umwaka imyaka ibiri imyaka itanu baravuze ngo kanaka dusanze ari umwere kandi yarafashwe agafungwa ugasanga umuryango we yari abana byabaye bibi ari umugore ugasanga abantu baramwitwariye ari umugabo umugore ariwe bafunze ugasanga umugabo ashatse abandi bagore ugasanga akazi wari ufite barakwirukanye ugasanga ibintu byose ubuzima bwose bwarangiritse kandi bikarangira warafungiwe ubusa bagasanga uri umwere iyo bintu bigomba gucika u Rwanda burundu aho aho niho heza kugira ngo tubice dufite inzira tugomba gucamo inzira ya mbere turashyiraho ikigega cy'indishyi z'akababaro kiriho abantu bose bafungiwe ubusa kandi tukasubiza inyuma abantu bafungiwe ubusa kuva mu myaka ibiri iri inyuma kuva 2012 bose bakahabwa izo ndishyi z'akababaro zo kubondora noneho ayo mafaranga tuzashyiramo icyo kigega agomba kuzagenaho ahava ba bantu bafungira abantu bacu ubusa tukaza tubaca ayo mafaranga kuko dufite itegeko tuzashingiraho hari itegeko rivuga yuko umukozi wa leta wateje leta igihombo aryozwa icyo gihombo tuzaza tuyabaca ayo mafaranga bayishyure kugira ngo bazajye bacaka ku iyo ngeso yo gufata umuntu bamufungira ubusa nta bimenyetso bihari mubizi amategeko bisobanuye yuko iyo ufashe umuntu iyo wumvise ko nta bimenyetso ufite bidafatika ntabwo umufunga niko bivuga ugomba kuba ufite ibimenyetso byose bihagije hari ingingo z'amategeko zibiteganya iyo bidafatika uramurekura so nta mpamvu yuko bagufata muri RIB buba ko nta bimenyetso bihari bakoza kwa procureri nawe yakabona nta bihari akusaba igifungo cy'iminsi 30 wagera bakakomeza bacyongeza kikazamara imyaka ibiri bakazarangiza basanga uri umwere ngo birangiriraho oya noneho nyuma yaho kizaveho burundu ariko twamaze no kubona izo ndishyi z'akababaro aho aho byumva oye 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 ndabizi yuko mufite n'imyuga myiza mukora y'ubuhinzi mu buhinzi dufite gahunda nziza rwego tumva yuko tuzashyiraho ikigega cy'amafaranga cyo guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi ikigega cy'amafaranga kizaba gifite ibiro ku rwego rw'umurenge umwana ushaka korora inkoko cyangwa inkwavu cyangwa se ingurube cyangwa se n'ibindi bintu ibyo ari byose ushaka guhinga umuceri niba washaka guhinga icyayi kuko nacyo muragifite ube wajya kuri ayo mafaranga ariko ayo mafaranga atari amafaranga yandi yo muri banki asanzwe baguca inguzanyo baguca inyungu ziri hejuru tuba tuvuga ko iyi nyungu itagomba kurenza 2% kandi iyo 2% twayemeye yuko kugira ngo ikigega gishobore kuba cyakwitunga ayo mafaranga niba ukuyeyo miliyoni uzatara amafaranga atarenze 20,000 agufashe kuba wakwiteza imbere dushyiraho n'umwagoronome ku rwego rw'akagari adufashe gutegura iyo mishinga ku kagari no kwicira imishinga yacu tuzamure ubuhinzi n'ubworozi kuko burakorwa n'abanyarwanda benshi cyane icyo kigega kizafasha n'abana b'urubyiruko benshi cyane bajya bangeraho bambwira ko bagiye muri za BDF bakabura amafaranga bagasaba posite ziravuye bashatse mu banki banki nagusaba ingwate ntayo ufite ugasanga nyine barambwira ati bashaka gukora ariko nta gishoro dufite twebwe Green Party dushyizeho gahunda y'ikigega kizatanga icyo gishoro Green Party oye
oye oye tugwanye ushomeri ucike burundu mu Rwanda n'igihugu cyacu giteri imbere nanone muri gahunda yacu yo kugwanya ushomeri no gushaka akazi tuzashaho n'ishuri yigisha imyuga ku murenge iryo shuri yigishe ibijyanye n'iyo dukeneye ku murenge niba hano muri igicumbi muhorora inka mukeneye kubona ba veterineri abantu bazi ibintu byo kuvura inka abantu bazi kugaburira amatungo abantu bazi kwiga ubwatsi iyo dukeneye icyo gihe twashyiraho ishuri muri uwo murenge rijyanye n'ibyo mukeneye nitugerayo za bukuru n'iyo za rwamiko bafite intoki bubakeneye kumenya ukuntu batunganya mu rutoki bakoramo inzoga bakoramo divayi bakoramo amafiti bakoramo n'ibindi bintu byose nabo babone ishuri ribafasha kwiga ibyo bakeneye aho batuye gutyo buri murenge wose tuwukore gahunda abantu biga ibyo bintu bavemo kubyiga bajya mu rwanda twavuze noneho babona abakazi bashobora gukora n'ahandi hose no mu gihugu niba mufite umugezi cyangwa se n'imigezi bashobora kubyaza umusaruro hashobora kubamo amafi abashaka kuroba ahora nubwo ko mwebwe kuboneka ikintu cyane na muhazi n'ubundi hari abakeneye kuroba muri muhazi tugashyiraho niba ishuri bigisha gukora ubwato ishuri rishobora kuba ryakwigisha abantu gutwara ubwato ugatwara gusa muri muhazi ariko wowe utwara no muri kivu no muri tanganyika kuba wagerayo yewe na victoria ntashakuza kugerayo kuko waba ufite ubumenyi na diplome ibikwemerera iyo niyo gahunda dufite mu gihugu cyose tuhereye n'ahandi wanyu wacu hano igicumbi aho aho ishyaka ryacu rifite gahunda nyinshi nziza ari mu burezi nabivuzeho no mu buvuzi tubivuzeho mu bucuruzi ndabona hano turi kumwe n'abacuruzi benshi cyane ntabwo twabibagiwe abacuruzi kuko namwe buri umusingi ukomeye w'igihugu mu bacuruzi naho tuzi ko hari ibintu by'imisoro bikomeye cyane bitera ibiciro kuzamuka ku isoko turifuza kuganuranura ibiciro biri ku isoko bigabanuke mu kubigabanura tumva ikintu cya mbere kugira ngo abaturage bashobore kuba bagura ari benshi ariko tugabanya umusoro wa TVA umusoro w'inyongeragaciro wishyuwe na buri muntu wese n'umuguzi wa nyuma wa TVA uwo musoro ubu uhagaze kuri 18% muri gahunda yacu ushobora kugeza kuri 14% uwo musoro tuwugabanya turumva yuko ibiciro bizagabanuka abantu barekera kugura ibintu runaka be babigura urugero niba isukari igura 2,000 uwo musoro nugabanuka igiciro kizagabanuka kubera ko wa mucuruzi yongeragaho n'ayo mafaranga 18% ku cya giciro ikaba yagera ku 1,500 n'urugero ni ukuvuga ngo abantu bavuye ku isukari benshi bazahuka bayinywe kuko hari abantu batubwira ngo isukari twayivuyeho twayisigiye abana byajyaho n'abana bakayivaho kubera ko iba ihenze urumva ko leta izabona amafaranga menshi cyane kuko abaguzi baziyongera kuko ntabwo gahunda dufite ari ugombesha leta gahunda aba mafaranga aziyongera kuko abaguzi bazaba biyongereye ubwo icyo ni kimwe mu bijyanye n'imisoro byagiye tugabanya hari n'ibindi tuzigaho nanone kandi ku bijyanye n'amabanki abacuruzi benshi ariko ntabwo aribo bonyine n'abandi banyarwanda uyu muntu ashaka kubona agafaranga ajya muri banki banki twasanze inyungu ziri hejuru cyane ujya muri banki kwakayo 1,000,000 ugasanga utanze 2 byakunaniye ugasanga baguteje cyamunara inzu yawe cyangwa isambu yawe iragiye noneho tukavuga ku inguzanyo kubera ko ziri hejuru tuzashyiraho politiki yo kugabanya inguzanyo kugabanya inyungu yo ku nguzanyo enteri ive aho ihagaze niba ari 20% tuyishyire bitagomba kurenza 12% mu mabanki yose yo mu Rwanda banki turabizi ko zizunguka kuko tuzashakira aho zikura amafaranga ku nyungu ntoya ari mu beneri n'ahandi hose ku buryo zunguka ariko abaturage nabo be guhomba be kuzajya bajya muri banki barangire batejwe cyamunara imitungo yabo aho aho ibyo bizadufasha guteza imbere ubucuruzi ndetse n'abandi bantu be kuzajya bahomba ndetse n'ibiciro ku masoko bigende bigabanuka kuko ko iyo inyungu ziri hejuru usanga n'ibindi bigenda biyongera gahunda murazumva ko ari nziza tubafitiye hano ndabona n'ubundi muturanye n'umupaka w'ubugande byiza cyane turifuza ko dukomeza kugira umubano mwiza n'ibihugu by'abaturanyi mu minsi ishize twarababaye tubona imipaka yacu ifunzwe nta muntu ushobora kujya hakurya cyangwa kuza hakuno bigoranye cyane bizinesi zirahomba ibyo twacuruzaga birahomba ndetse bamufite n'abavandimwe hakurya byari bigoranye cyane muri politiki dufite ni uko tuzasinya amasezerano ahoraho n'ibihugu byose by'abaturanyi
kona jiku na chimwe chigomba kuzongera kufunga mpaka ni chindi kwa ikibazo cha politiki kibazo ya politiki byose byaba bihari byose twatubikema tuciye mu nzira z'ibiganiro n'amahoro kugira ngo abaturage bakomeze ubusima bwabo kubera ko iyo bafunze iyo mipaka nk'ubu abarundi baradufungiye ariko usanga abaturage b'abarundi n'abanyarwanda aribo bahomba kuko abayobozi bo n'ubundi iyo bayifunze niba bafunze izo ndagara n'ubundi ntazo niyo bataziriye bagura n'amafi n'ibindi bihenze ni ukuvuga ngo wa muntu wakoraga gucuruza indagara bakoraga gucuruza imbuto n'ibindi byose we arahomba ugasanga ubukungu bw'igihugu burasubiye inyuma ariko bw'abaturage cyane busubiye inyuma kuva ariko amasa tuzazinya ndetse dushyireho gahunda yo kongera kuvugurura amasezerano muri Afurika y'Iburasirazuba dufite kugira ngo akore kuko ari amasezerano menshi twazinye n'ibihugu ariko ugasanga mu by'ukuri aho bigera bagafunga ahubwo bigera bakamubwira ngo umuntu agomba kugenda tuvuge ukajya hakurya na hakuno gutyo ariko ugasanga wagerayo bakakubuza kujyayo cyangwa se bagusaba telefone kandi amasezerano avuga ko abantu bafite uburenganzira bwo kujya hose cyangwa se gutura hose no gukora ariho hose so tugomba kubivugurura ku buryo aya masezerano yubahirizwa ariko dushakeho n'ibihano ku buryo ibihugu bitubahiriza amasezerano nabyo bizajya bibazwa iyo kuzajya birangiriraho kugira ngo bigiye kubibaza amasezerano birangiriraho murumva bene wacu b'ibihumbi abanyarwanda mwese bavandimwe shakuni pateni bafite gahunda nyinshi nziza zo guteza imbere ubukerarugendo kongera mukagira amahoteli meza iyo tuje inaha turi abadepite igihe twazaga turi abadepite byatugoraga kugira ngo tubone aho turari inaha kandi muri ahantu heza rwose ku nyaburanga twumva yuko ibijyanye n'ubukerarugendo nabyo tugomba kubiteza imbere kandi twebwe twumva yuko mu bukerarugendo uretse kubaka amahoteli meza n'ibindi tugomba no kureba ubunyaburanga dufite mu gace kacu n'akarere hari ibintu byinshi byiza mufite hano abantu bashobora gushyiramo amafaranga cyangwa se imbaraga abantu bakabaza kubisura iyo mbonye batuye udusozi twanyu njyewe ubundi ubusanzwe ndi umuntu ufite ubushobozi bwo kuzamuka imisozi miremire ndetse n'uyu mwaka ushize nazamutse ibirunga bya bisoke bisoke abayizi ifite ibirometero kugira ngo bavuga 370 kugira ngo ugereyo kuhazamukanaga ari ibintu byoroshye kuko bifata amasaha atanu kugerayo hejuru no kumanuka biragoye cyane maze kuzamuka bisoke inshuro eshatu si byo mbabwira ariko kugira ngo nzamuke bisoke ndishyura ntabwo ari ubuntu urishyura amafaranga kugira ngo ujye kuri kureba hari ikiyaga hejuru cy'urubura iyo ugeze ku bisoke hejuru ariko nzi ko atari njyewe njyenyine hari n'abandi bantu benshi cyane bakwifuza kuzamuka tuno dusozi twanyu twiza mwatunganyije mugashaka akantu k'agahoteli keza hejuru n'utundi twiza rwose tuvuga ko tugomba guteza imbere ubukerarugendo bwo mu karere mu bintu bikomoka aho dufite turizime lokali tukareba ibyo dukeneye byose hano tukaba twabishyiramo imbaraga ku buryo abantu bakwishimira ndetse n'abanyarwanda natwe tukagira n'ubwo bushake bwo kuba twasura ibintu byacu kuri muhazi ntabwo ari kure mukaba mwajyayo hariya ku rwesero n'ahandi hose ariko atari ho tugomba kujya dufite n'ibindi byose twareba ku buryo ba bazungu baza babacyaho hano bamwe bacya hano bavuye i Bugande baje mu modoka bakagera hariya Kigali cyangwa se bakacyaho bakigira mu Birunga mu Ruhengeri bava mu Ruhengeri rimwe na rimwe bagaca muri Nyungwe bakamara nk'iminsi itatu mu Rwanda bakisubirayo kandi tushyizeho n'ibintu byiza baragenda bahagarara buri mu nzira kubyina neza imbyino nziza indirimbo nziza tugashyira ahantu bababyinira abantu babaririmbira bahaguma akamara nk'iminsi nk'ibiri urumva ni amafaranga amadorari y'abasigaye hano iwacu kandi mu yaga no kurwanya ubushomeri urumva ko iyo amafaranga ahasigaye ubushomeri buba burwanywa abantu baba babona akazi baba barimo kurya abo bantu banywa n'ayo mazi byose bikagenda bikemuka uri kumva ko niyo gahunda yacu dufite guteza imbere ubukerarugendo mu bintu biri mu karere kacu aho ngana ku musozo kuko ni byinshi dufite byose sinariro ntabwo mbirangize nagira ngo ngaruke ku kibazo cy'amazi meza bambwiye yuko inaha hari abantu bakivoma mu bishanga birababaje cyane babimbwiye kandi ababimbwiye babifitiye gihamya si ukuvuga ngo mu by'ukuri twebwe tubabajwe no kumva ko ari abanyarwanda bakivoma amazi yo mu gishanga leta yaravuze ngo ubushize kuzaduha azaha abanyarwanda amazi meza 100% narabyiyumviye nari ndi mu nteko icyo gihe tubamo minisitiri abivuga ariko birababaje yuko tukivoma mu gishanga twebwe gahunda tubafitiye ni uko nta munyarwanda ugomba kuzajya kongera kuvoma amazi mu gishanga za robine zubatswe zigomba kujyamo amazi hari impombo zikima amazi ahatari amazi tuyashyire muri gahunda yacu tuva yuko kubona amazi meza bigomba kuba uburenganzira bwa muntu kuri buri munyarwanda agomba kubona amazi meza nibura injerekani 5 z'ubuntu ku munsi ni ukuvuga ngo litiro 100 buri munyarwanda wese ubwo
ubujesi ni umunyamibare cyane nicyo yose cha politiki tutanga tuzabigana nawe na mise y'imari turebe ukuri twabishyira mu bikorwa kuko ni gahunda ya politiki kugira ngo umunyarwanda wese abone amazi meza yo kunywa kuko amazi ni ubuzima duha twese abizi kugira ngo turayakoresha mu bintu byose turakeneye mu bintu byose ubwo nukenera arenze ayo niba uzajya kuyagura ariko tufite uburenganzira na kuvoma mu bishanga no kunywa ibiroha ibyo byose bizakike neza mu gihugu cyacu aho akandi nsorezaho mwarakumvise no kuri radio twarakavuze tukajyanye n'imisoro y'ubutaka ubushize twavuze ko tuzakura imisoro y'ubutaka ntabwo byakunze kuko tutashoboye gutsindira amatora ya perezida wa repubulika ariko mu y'abadepite tubabwira ko tuzayigabanya ibyo twarabikoze njyewe ku giti cyanjye nayo ifite ubushobozi nk'umudepite nakoze umushinga w'itegeko wo kugabanya umusoro w'ubutaka ni mu itegeko rijyanye n'ingengo y'imari y'inzego z'ibanze mutwara mu nteko ishinga amategeko ndawugabanya wukura ku mafaranga 300 kuri metero kare mushaka ku mafaranga 100 ndabitanga nk'itegeko umushinga w'itegeko barawusuzuma hamutumye utundi birangira tubiganiyeho n'inzego birangira leta ibyemeye y'amafaranga yagabanya ibishyira ku mafaranga 80 bivuye ku mafaranga 300 urumva ko yari insinzi ibyo nari nababwiye icyizere nubwo umusoro wagabanutse ariko icyo twifuza ni ukuvaho burundu mu rwanda hose impamvu tubivuga ntabwo ari uko tudashaka ko leta ibona amafaranga dushaka ko leta ibona amafaranga kuko natwe turashaka kuyiyobora si byo tuzi ko leta ishobora kubona amafaranga ahandi hose ariko itayakuye ku butaka bwacu kuko tuba twemera ko ubutaka ari ubwacu gakondo yacu twahawe n'imana y'u rwanda yatuje abakurambere bacu muri iki gihugu cyacu bavuga ngo ubutaka bwacu nta mpamvu yo kubushyira umusoro ariko nanone nta mpamvu yo gukodesha ubutaka bwacu twarazwe n'ababyeyi bacu kuva yuko leta yaje nyuma idusanga muri iki gihugu cyacu ubutaka budukuraho irabudukodesha yaje kubudukodesha idusoresha n'umusoro nawe reba ufite iduka nabona muri abacuruzi cyane ufite iduka urarikodesheje si ryawe barangira gusa n'undi musoro w'iyi nzu kandi ukodesheje urumva ko twebwe tuvuga ko nta logike bifite icya mbere leta turasaba ko dusubiza ubutaka bwacu mu cyangombwa cya kindi bandikamo ngo ni ubukode ikindi kigambo ijambo ubukode rizavemo mu cyangombwa cy'ubukode bibe ko ari ubwacu icyo ni cyo cya mbere n'uwo musoro uveho noneho leta tuyishakira andi mafaranga aho yakura no kugira ngo uwo musoro avagaho muri uwo butaka amafaranga avagamo ave ahandi aho tuzabe twese tumeze neza twishimye turi waneza turi waneza yego so muri byumva gahunda tubafite gahunda nyinshi ariko byose ntabwo twabivuga ngo tubirangize gusa ibi byose mbabwiye kugira ngo bigerweho nuko twifuza inyoni murayizi inyoni hari abantu bayizi kundusha bakunze kuyivuga cyane ariko yitwa kagoma inyoni y'akagoma ni inyoni ifite ibitangaza ni inyoni izamuka cyane mu kirere kaba kure karebera kure ifite ubushishozi ireba kure kandi igira imbaraga zikomeye n'umuvuduko nanone kandi niyo igize ibibazo igasaho ishaje kuko ngo imara imyaka hafi 40 yishaje iragenda ikaryama ku rutare ikifura ikakubita iminwa yayo ku mabuye n'iki byose nyuma y'iminsi 40 bya bindi byose bikavaho ikamera ubwoya bushya ikongera igatumbagira ikajya mu kirere iyo niyo kagoma niyo twahisemo kandi mwese nkabifuriza kuba za kagoma aho hano ndabona mfite za kagoma zindi ziri hariya ariko namwe mwese mube za kagoma kuba kagoma ni ibintu byiza cyane ni ibintu bigufasha kureba kure gushishoza kugira ubwenge kudacika intege murabyumva ngira ngo so mwese abanyarwanda binaha iwacu ibyumba mbifurije kuba za kagoma nanone muragira ngo mbabwire ku munsi w'itora biriya nababwiye kujya muzakunde ni uko nimugera mu cyumba cy'itora muzabona ku karita ya perezida wa repubulika hariho abakandida batatu muzabona hari izina rya Habineza Frank hazabariho n'ikirango cyacu hano n'inyoni ya kagoma aho hantu muzakije kumwe cyanyu mbe mwitoreye mu perezida uzabakemurira ibibazo byose nk'uko twabibasezeranyije ndetse ku yindi karita y'itora tuzatora abadepite
nuwo mwabonye hano ariko na foto yabo izaba iriho azaba ariho ikirango cyacu cy'inyoni kagoma n'izina rya Green Party niyo bizaba iriho aho naho muzashyira kumwe cyanyu mwitorere abadepite benshi ba Green Party bazadufasha mu gukemura ibibazo byacu bazadufasha gutora aya mategeko no kugenzura ibikorwa bya guverinoma no kubakorera ubuvugizi Gicumbi oye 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 Gicumbi muzatora he kuri kagoma muzatora he kuri kagoma muzatora nde Frank Habineza muzatora nde Frank Habineza murakoze cyane mu byamahoro y'Imana yes kuri kagoma yes